bindi biryo bihari. Come on, Papa Sigadier, and you was an hour ago. I said to Kazamutano to go shabbat with you. Who said Coco? You don't go like you can get any job. Who will be Mokuri? Ubusaba saba ababyeyi banjye cyangwa nabashaka kuntiranya no kunyandagaza gusa yase karame mama sha muzanye inkuru nziza none umwana sha unteye amatsiko mama Now, get at home. Shut up, see. I'm running go, what's your own? Get at it. Nakua name Mukoga, please. Name of Gramiza, which is wounded. Won't you call Mukoza from the local joy? Make a cock with your wedding hand. Uzi Shimandavis. He's a money chin, the chin, Jacum, Girachatari Muko. Nigeze nkubwira ko nananiwe kwirambagiriza. Mwana wanjye rero witegure ejo harantu nshaka ko tuzajyana kandi uzamerekeza. Papa, aho hantu ni he ko ni amatsiko? Ni byiza kugira amatsiko. Umuntu rwose ntugire ikibazo ntabwo ari kuri. Ariko Nibanga. Uzajya umuntu numwe ubibwira. Yewe na mama wawe muzabimubwira. Wanyumvise? Aba papa na muntu uzabibwira. Ariko nizere ko tutazatinda. Oya ntabwo tuzatinda. Tuzagenda duhite tugaruka. Kugira ikibazo rwose aho kugenda utangire witegure hakiri kare. Kugira ngo tuzabone igihe tugarukira. Urakoze papa. Mba mama nta wundi mukobwa ashaka. Uwo mfite arampagije. Nta wundi ashaka. Ariko wundi wa mwana we. Uba muzima cyangwa barakuruze. Eh? Ugo uba muzima? Ntoze mvuge ko ari wowe muzima udashobora guha umutuzo umwana wawe wibyariye. James. None utangiye no kunuka. Uravuze ngiye ngo ntabwo ndi muzima. Narakubyaye nkakurera nkagukuza umva nkubwire wa mwana ho ubona ufite ibyanwa bigana gutyo ngugira ngo ngiye ntabwo ndi nyoko urabona nagutiramo ibintu bibi ko kimeze ya ntabwo ndi muzima Kumbona wirwaje ntabwo turi buryo. Kumbona ntacyo ukora ngo turi. Wati. Bisobanuye none ubwo ashaka kutwicisha inzara. Eh. Tuma kugiye ngo ndarwaye. Ntacyo nshobora gukora. Uzi n'ikindi? Nigute dutekeye ngo turye. Ibi nzabiguhanira mbiguhanire kugeza ubwo uzumva uburyo igihano kiryana ni iki sutumva
kujya kuri bo bana bari kwiruka mu misozi mu mwa rubanda. Ndi ubundi se muvugana nawe birakureba birakureba ushinzwe kumenya uwo muvugana nawe urukundo rwacu rufite imizi Sana. Bite Fred. Kutishimye se byagenze bite mu. Sha wapi? Ufite ikibazo gikomeye cyane. Ikibazo kiseka. Nahamagaye nimero Irakoze kuva nimugoroba kugeza na nubu ntago ari kwitaba. Bese ntabwo meze neza pe. Akicyo nticyakabaye ikibazo. Kubura telefone gusa kwere. Buse telefone ntiyashiramo n'umuriro musaza. Ariko afite na musaza we wamubashije uko bimeze cyaba na ngombwa kamuguha mukavugana ndumva ntase ikibazo kirimo muvugiye uziko uzwe ikintu nk'icyo nta nubwo nanagitekereje ahubwo ikamuhamagara numva nayo ngo ntabwiriho Hasa abantu bafite ikihe kibazo? Asiko ndeba byagucanze musaza nta kibazo rwose ibyo ngibyo urumva ko nini ikibazo rusange bura nta muriro bafite ariko ntiwakabaye kubuhangayika urahazi wabo wanagerayo ukamenya ikibazo gihari wa igere yari ikibazo Oze uribira ngo no gupfa kujyayo Ngewe njya muri rurarugo arukonzi ko kiraje gisaza kidahari kuko agira amahane yo ku rwego rwejo Ikoyi ubu rwose icyo nababwira cyo ubu kuva biri uri yavuye mu nzira birakemutse hari igisigaye se uye birarangiye birarangiye ahubwo reka twishimire urupfu rw'umwanzi wacu n'impamo y'ibi kimwe gitego dutsinze ni icyo umutwa ahubwo cyo ngongereho kini igitego kiza cyane nebwe muhumure ntimugire ikibazo akazi ko nakarangije neza cyane Fresh rwose cyane nta kibazo kimwe we nta kibazo na kimwe cyane nta kibazo na kimwe ariko reka mbabwire bavandimwe nubwo ibyo uriya birangiye tugomba gukurikirana uriya mugore tukamuhiga bukware tukamenya uriya muntu ni muntu ki naho turangaye ho gatoya yaduhaga umva uriya nawe ibye bigomba kurangira bikava mu nzira ubundi hasigaye tukicara tukarya imitungo tukarya imitungo dutuje nta ntugunda nta nda y'umujinya ibintu ari munange cyangwa nakikomeye kirimo yakize ura byaraje ura bya koreye kamabwira amabagabo eh bikize kandi mugomba gukora ibishoboka byose nange mukama kudufaranga rwose Unya mume ku mafaranga rwose. Muza kazi mba nakoze ukuntu kangana. Icyo gusa se? Bagora bora bora ku mala kaza kazi. Ibyo gusa. Unya mume ku mafaranga rwose. Ibyo byo yabonye. Ibyo byo nyine. Yo kurya. Tika yo kurya urabuyabonye nta kibazo. Nimpamo y'Imana. He? Ntaka ntabwo icyo cyose ikibazo. Uba wakoze akazi ubugomba kunya. Se wakora akazi. Muzimvune ziba ziri muri bibiri ariko. Birumvikana. Burara umwe bwe ntago mamuzi ntambara mba narwanye. Ubu umwana koko mane. Umwe uyu mwana uri ari tege koko. Mwana je businzi kabisa. Se bara kurose. Bando kabando biriche sundi we byagenze gute. Shaba. Kwani hose ndazengurutse ndazengurutse. Ndamwebye pe burungu. Kana unashati. Umva rero nkubwire. Ibi byose niwe mbishinje. Inese. Uherutse kuvuga yuko ari ahantu ushaka kumutuma. Umva rero nkubwire wa mugore. Ndakwiyamye, ndakwiyamye. Mana we, ndakwiyamye nongeye gusubiremo ndakwiyamye. Wanyumvise neza? Utazamurishana
tuzankorera ishami. Uriya uriye n'umuntu mukuru. Wanyumvise neza? Ntabwo ari itungo bahura ngo ririndire kuba ajya kuricyura. Ibyo byumve neza. Utazongera kugira irindi jambo renza. Ariko ubundi nuka ntande ndakubaza subiza tubize byo kubaza unegimisi uti ubundi wowe ndakubwiye ngo ndaramuka ntamubonye ndabijyana muri ribu umva kubwire rero utazankorera ishami uto umvane mu majwi rwose urebye nabikane nagukorera gashanje nakubwiye ngo ntukajye umpanga ugeze naho nuka umva reka nkubwire Sinchaka kukweka.